Ibintu bimeze neza kabisa. Ah, uranshakira iki mwa? Isabune. Usanze n'ahari. Sha, ubu nibereye muri resitora man, ndi kwirira. Nibereye muri resitora ndi kurya, ahubwo reka ibi bitatuma ibiryo binankora. Ariko mana yanjye, ariko abasha ngo rero ngo baziga abasare ngo kaba karafashwe, ngo yanshakaga. Ntibazi ko natwe biba byaraducanze. Se ubundi abantu barasaze, ngo kuba nakoze ngo videwo ngo ikaba yarebwe n'ibihumbi ngo 100 ngo kuri TikTok, abantu bose bari kunyabiza. Ubuse nk'uyu we kandi, allo, umva nkubwire rero, njyewe nibereye ubu ku kibuga, nigiriye Dubayi mu karuhuko. None na ngo washakaga iki? Ngo nguhe amafaranga? Ariko mana, umva rero inshuti yanjye, amafaranga ndaza kuyaguha, ariko banza ureke nimva ku kibuga ndahita nyagushyiriraho, sibyo? Numva n'urusaku rw'indege se, ntabwo uri kumva urusaku rw'indege? Bityo rero ubu ndetse utaza gutuma, reka banze nsakishe n'iyi mizigo, utaza gutuma bananyura amakuru. Isabune twikorere ngo ndi ku kibuga. Hey, ikibuga se cyane ariko abantu igihe baranyobera, kumva ko uri umu content bisobanuye no kuba ufite amafaranga. Ariko nanjye reka njye mbiyemeraho, si utumega tw'100 mba nakoresha icyenda kimereye nabi, karyasira birankurura hano nanjye ngo ndi ku kibuga. Ariko abana bo mu cyaro nabo ubu banzengereje, bamwe bari kunshaka ngo abandi bari kuza kundeba. Ski. Ariko ibintu tuba dusiga si irange, ntibazi ko naje mpunga imiruho yo mu cyaro n'imirimo, none naho ndi hano iri ku nkwega. Noneho ikintu kijya kinsetsa ni kimwe, harimo abantu bazi ngo turi nko muri etaje, turi nko muri kadasiye. N'ahantu nihengeka harutwa no mu rugo, ariko ntabwo bisa n'ikwirengagiza. Kigali niko ibayeho, Kigali niko tugomba kubaho. Ese ubundi ubu nzabaho nishushanya kugeza ryari? Kubaho wigize umubosi uri umukene, nta n'uwakwaka bitanu ngo ubibone, ubundi ngo ni agatwiko. Yewe gatwiko, bazi ko no kubona isabune y'100 mbese biba byabaye ingorane. Amazi y'umenya mfate ayo nogesheje ibyombo nkaba ariyo mfurisha. Ruhande rwanjye, ijisho ku rindi, umutima ari umwe. Ariko dore uyu nguyu se kandi ni allo, ni Nyirangazari muri kuvugana, ngo wambonye kuri TikTok, ngo wambonye ndi gushaka umugabo. Nibyo, ndashaka umugabo, ndashaka umugabo rwose pe. Ni Nyirangazari, ngo wambonye kuri TikTok. Ariko mana yanjye, uzi ko TikTok ari ipari. Niwe ni Nyirangazari rwose. Ngo umugabo ndamubonye. None se uri kumbaza ngo nabigenje nte? Nyine nashatse gukora challenge, nabonye hari abagabo basanzwe badutereta, sivyo? None nyine nari nshatse kuvuga ati reka nkore itandukaniro, ndebe iyo abahungu babateta mwe mubyitwaramo gute. Niho nahereye rero ngenda naka abahungu nimero, mbabwira ngo ndashaka umugabo. Ariko hari ikintu nabonye, abahungu mutinya umuntu ubabwira ngo arabakunda we. Ese kubera iki mubitinya? Njye ndumiwe. Umugabo ndamubonye, sure se? Hey, TikTok si bw'impaye umugabo ra. Ngo ubu ndi hehe? Ubu rero nari ndi muri resitora, nari ndi kunywa ka cocktail. Ubu rero ahubwo ubu ndetse turaza kuvugana, sibyo? Hey, nyirangazare kuri cocktail. Hey, kaninywera agakoma. Cocktail, resitora, ngaha ngaha icyaro kirimo kiramvuna, nanjye nibereye ku kabuyi. Aha. Baba batureba rero, batubona ku mashusho media, turi gutwifatanya no mu bintu bisanzwe tuba dutwika. Sawa nyine. Ariko da ni ibyiringiro.